amashami ya oni asanzwe afashe impunzi yatangaje kagiye kugabanya imfashanyo atangaga kugeza kuri kimwe cya kabiri zirimo ibiribwa bitewe n'ikibazo cy'ubushobozi bityo oni ikaba iburira ko ababarirwa muri za miliyoni bazahura n'ikibazo cy'inzara ejo kuwa kane mu murwa mukuru wa Sudan inzego z'umutekano zasutse ibyuka bya gaza biryana mu maso kubigaragambya bamaze igihe bahanganye kuva mu kwezi kwa 10 umwaka ushize ubwo igisirikare cyaherekaga ubutegetsi u Rwanda rwatangaje ko mu mpera y'ukwezi kwa gatanu abantu 50 baturutse mu Bwongereza bari bagiye gusaba ubuhungiro bazaba bagejejwe I Kigali nyuma y'amasezerano yakozwe hagati y'ibihugu byombi ariko ataravuzweho rumwe umunya Ethiopia niwe waraye yegukanye igihembo nk'umuhanzi mwiza muri festival ya mbere nini yaberaga muri Senegal ihurirwamo n'abahanzi b'abanyafurika baturuka imihanda yose umuhanzi ukomoka muri Afrika y'Epfo Estelle Mahilangu imyaka 80 yamenyekanye cyane mu guhindura ibihangano bya kera bizwi nka Ndebele mo ibihangano bigezweho kuri ubu ari kumenyekanisha cyane ibihangano byaho akomoka